Divine, wa mukobwa wigeze kubona bibaga amafaranga, akiba amafaranga n'ibiki byose. Bibaye ngombwa rero ko tumufata amashusho kubera kwiba. Ni uyu nguyu. Uyu nawe ni mugenzi we umufasha mu bigendanye no kwiba amafaranga, ariko we akagira akarusho ko aba afite iPhone. Iyi iPhone rero ayikoresha atuburira abasore n'inkumi n'abaki byose. Rero ni iyi ngiyi akoresha atuburira abantu. Urabona ko yagize n'isoni zo kureba muri kamera. Ugire ibihe byiza rero. Iki ni cya gisambo twagifashe, kandi bya-uploadinge bya nyabyo, bro, no joke. Reka filime ya. Hey guys, rero turi kumwe. Dufata ikiganiro turebe ko bikora. Nako niba phone sha mugize gutya, arimo arambwira ngo ntabwo. Ese wayifatishije bo cyagiye karebe ya puraka? Ka kaboro urimo muraganira ku mwanya. Urubyiruko rw'u Rwanda rurakennye. Urubyiruko rw'u Rwanda rurakennye birenze uko ubitekereza. Ushingiye ku ki? Utangira. Urubyiruko rw'u Rwanda rurakennye. Ushingiye kuri njye ukamera aho, turakennye. Rurakennye urubyiruko rw'u Rwanda. Njyewe ntabwo nkennye kubera ko ndacyari muzima, mfite amaboko yo kuzakurara igihe nzakira. Ntabwo nakwiyaturiraho ko nkennye rero. Wabonye wa mukobwa uvuga ko akennye? Naramubonye. Wamugiriye inama? Uriya ahubwo afite ibitekerezo bikennye, ntabwo ari we ukennye nyirizina, ibitekerezo bye nibyo bikennye. Ibitekerezo nibyo bikennye. Ahubwo ni uko batarahamagara. Wowe watubwiye ko ukennye, urabura iki kugira ngo ukire? Ndabona. Ndabya-uploadinga biri sérieux, kandi ntabwo sinjya neza ubaze uvuze ke. Ngo base kira mutema kamiliyoni ho. Kaba kanunze muri ino minsi. Kari ngushyire muri kamera cyangwa mbyore, kandi bya-uploadinge bya nyabyo, bro, no joke. Urubyiruko rw'u Rwanda rurakennye. Hakennye ikize, barakize. None se batunze ama iPhone? Ni wowe uyifite. Urumva? Twe turakennye. Njye ariko nanjye mba nayakoreye, ndakora. Keri, habari yako? Rubyiruko, ndabizi ko mukize, mufite mu mutwe hatekereza hagutse, binarenze uko mubitekereza. Amafaranga yanyu rero aho muyakura sinshingiye aho muyakura, niba ari heza ari habi, ariko abantu bababwira ko mukennye mubyamagane, mushake imirimo yo gukora. Ariko nanone ata Mwikuremo ubukene mu mutwe. Ubukene buveho. Ni mu mutwe. Bwikuremo. Turabwikuramo. Urugero. Turakora iki? Mude n'ibitekerezo by'ibyo dukora. By'ibyo mukora, kandi mwarize. Ntabwo njye nize. Mwigiraga iki? Njye ntabwo nize, nari kwiga gute se nyine? Urumva utuzi hano hanze turahari. Reka turebe urugero rw'umukobwa utarize ukuntu aba asa. Abasa gutya nyine bireba. Baze ko uyu mukobwa atigeze yiga. Ku myaka ya 24. Ukaba ukennye. 24. Ukennye umugabo ariko. Ni ahantu hose. Akennye umugabo, naho amafaranga yo urumva n'igishoro cyahita kiboneka, umugabo Urumva abonetse ndakennye. n'igishoro cyakibonetse. Uzi agahinda mfite, bro, ndakennye. Inkuru mu baturage, reka tugere no ku bandi baturage. Mise ngaruka bitewe na iPhone afite, kandi yatubwiraga ko akennye. Uyu nguyu. Twereke. Njye ntabwo navuze ko nkennye. Ni ba bandi batunga Ntabwo iPhone ndi mu bakennye. ariko muri banki nta kiri. Ubu mobile money ariyo zeru. Atunze iPhone ya miliyoni, ariko muri banki nta kintu kirimo. Ke twemeza ariko ukuramo nk'inota ahangaha. Iyo ni sponsor wayimuhaye. Dutwereke ko ukize. Ngo hari igitekerezo. Ababebi barabafashe ari nka bangahe, bari mu gashinga ko kugira ngo biteze imbere. Tangira iyo nkuru. Nyine ni umubosi yafashe urubyiruko nk'uko ubona twicaye hano, arababwira ngo ese umuntu abahaye miliyoni wakora iki? Wayangarurira mu gihe kingana iki? Umwe aravuga ati: "Njyewe najya gushaka akabutike nkakora." Ubwo gihe azagaruriza iyo miliyoni sinzi igihe bizafata. Haza muri aba bantu bose wahagurutsemo umukobwa, aravuga ati: "Rero njyewe iyo miliyoni nahita nyigura iPhone." Abantu bose baramureba, ese iPhone izamumarira iki? Ariko ahita bakubita igitekerezo, aravuga ati: "Njyewe nahita njya Marriott, nkicarayo, nkigurira utuzi twa senyisa cyangwa hariya Marriott habayo amazi yabo agura nka gitanu." Sibyo? Nari mvuze senyisa yo muri karitsiye iwacu, ibuke ko mba muri mukubite za hano hirya. None arangije aravuga ati: "Nangura y'amazi nkicarira, mu minota mikeya sinabura umugabo mbaza habari zako, miliyoni nkaba ndayigaruje." Ko yababona mfite iPhone nishoboye, ntabwo najya munsi ya miliyoni, nanjye urabyumva. Imyenda wayikodesheje. Ntabwo nitaye ku myenda we yayikuye. Iki cyo cyari igitekerezo cye. Miliyoni yayigaruje no ku munwa. Bahita bakoma ku mashyi. Ubwo nyine ntabwo tuvuze niba bazanamwiba, kuko ako ka iPhone bashobora kugaruka bakibye. Erega abagabo bose ntabwo ariko bahita batanga izo miliyoni, haba harimo n'abajura. Kelly birangira abaye televiziyo. Okay, So rero- birabasha. Aba ni abakobwa batubwiye ko bakennye. Reka tugerageze tugere no ku basore, turebe ibyo ari byo. Oya, urubyiruko rwicaye ahangaha rwaje kwihangira imirimo, sibyo? Aba ni aba YouTuber. Twaje kugerageza. Ufite channel yitwa Ahubwo gute? abantu mwahembwe Ufite channel mwagize icyo yitwa Hope mutumariye. Films. Banyarukira baduhe agasubscribe. Iri monetize? Ntabwo iraba monetization. Bayisharinge views. Ubwo babwire bayisharinge nyine. Nyine bayisharinge ahantu hose ku bashuti babo. Ufite phone yawe hano hafi? Telefone yanjye ntabwo nyifite, chéri, iracometse. Ntabwo uyifite? Ngiye guha amafaranga, ariko ubwo niba utayifite hafi, uba ufite phone hafi? Telefone ntabwo uyikoresha, bisaba Ndayifite hafi. Iri hehe iyo ngiyo? Kuramo password yawe, turi kureba niba ari iyawe, niba atari. None se ubwo Nenge koherezaho amafaranga, man, kandi none ubwo Yoherezeho ndabibona. Oya, wapi. Nyine yoherezeho Ubu iyo ndabibona. iyo iracometse, yari ifite aho ngaho. Iracometse. Kanyaguye mu ntoki. Nk'ubu Ngiye guha ukayampa nkaba nayareba. Sibyo, ngiye guha 500 kugira ngo utangire umushinga, kugira ngo utere imbere. Urampa n'ibitekerezo. Urayansubiza nituva kuri kamera. Reka nyakwake tukiri kuri kamera rero. Nayo nguha. Wayampaye. Byarangiye. Byarangiye. Ase wa man, imereza man, kandi najya dukore, kandi yari najya dukore video, man, iyo ndi butegeshe, kandi mfite n'ikarita. Ndatega, man, kuri bisi, man, ndatega kuri bisi, man. Ubundi amafaranga yageze ku mukobwa ntasubizwa. Ariko nari nzi ko, man, Ugiye ko wari ugiye kuyamuka. ko nari nzi ko biri prank. Umva nyine, nimva kuri kamera watuyamaze. Ntabwo nyago. Kandi biri sérieux. Ese ubu ni gute ufashe umukobwa ukennye nyuma ukisubira ko? Kandi bugupininge, ndagupiningira channel yawe, yansubiza turebe. Abanza biri. Kubera umutima ukunda ugira n'ukuntu uri umwana mwiza, ntabwo wakanga kukubinyegera kubera se. Ntabwo ndi bubikore pe. Ntabwo wabyanga rwose. 500 zawe uri kwiyumva ute kuba bazitwaye? Kangome hano gusa, singira icyo mvuga, ndebe kata yabo. Guys, iki ni cya gisambo cyanyibye 500. Ni wa mukobwa wiba amafaranga. Niba mujya mukunda kubona abantu biba amafaranga, uyu ni wa mukobwa wiba amafaranga. Bajye bamubona bamugendere kure. Numubona uzamugendere kure. Ndazishyiraho nshaka umushinga utuma nareka gukina, kugira icyo ngeraho. Ahubwo urakoze. Yes, urakoze nawe. Rero uyu ni wa mukobwa wigeze kubona bibaga amafaranga, akiba amafaranga n'ibiki byose. Bibaye ngombwa rero ko tumufata amashusho kubera kwiba. Ni uyu nguyu. Uyu nawe ni mugenzi we umufasha mu bigendanye no kwiba amafaranga, ariko we akagira akarusho ko aba afite iPhone. Iyi iPhone rero ayikoresha atuburira abasore n'inkumi n'abaki byose. Rero ni iyi ngiyi akoresha atuburira abantu kugira ngo Zana nawe utantuburira ahubwo. None se kavuki, hanyuma y'uko bakwibye 500, uri kwiyumva? Ndumva natazi. Uri butahe n'amaguru. Nako watanze ushaka kwaka nyuma kandi bitari bukunde. Gusa uriya mukobwa uri kubona niwe ni wa mukobwa mwabonye amavidewo yiba amafaranga y'abasore. Ntarepfa kuba nyiba nkayakenera. Hanyuma y'uko ugiye gutaha n'amaguru, wari gutega bisi muri ziriya Man, biri se nuko iyo ngiye kubyaporodinga mvuge kunyibye pe, kandi ntabwo ari byo. Wansubije amafaranga yanjye? Abarareba ikiganiro barareba niba nibye nakoze mu mufuka. Nose wansubije amafaranga yanjye ntaguteza abantu? Mutangire hasi, yayikuriye mu mufuka akibaza amasenga. Ahubwo yabikata yagucapura. Ntabwo yayanyaka. Guys, rero uyu ni wa mukobwa wiba amafaranga. Ubwo rero numubona mu nzira ari kugenda, uzamenye ko ari wa mukobwa wiba. Ubwo rero uyu mukobwa, uyu nguyu uwiba ni uyu nguyu, naho umufasha, umufatanyacyaha, ni uyu nguyu niwe. Rero ubwo rero mujye mubigendamo gake. Yes. Bacyaporodinga bisa. Urabona ko yagize n'isoni zo kureba muri kamera. Ugire ibihe byiza. Rero iki ni cya gisambo twagifashe.